Bakunzi bagira neza wigendere TV nkuko mubireba ni wa munsi w'itariki 10 z'ukwa mbere twari tugiye gusura abarwayi kwisabukuru y'amavuko yanjye. Murabona aho twari turi kwinjiza ibikoresho mu bitaro kugira ngo dusure abarwayi. Mu by'ukuri iki gikorwa ni igikorwa cyagutse nkora buri mwaka mu rwego rwo kwizihiza isabukuru y'amavuko yanjye. Murabona abamperekeje bambaye umwambaro bagira neza wigendere, ndetse n'abo bandi dukorana ndetse n'inshuti zifuje kumerekeza kuri uyu munsi. Uyu munsi ngutegura kubera ko nzi uko bimera kuba mu bitaro urwaje udafite ukurwaza, nta kintu ufite, ibyo bintu ndabizi ko bimera. Ikindi ni mu rwego rwo gushima Imana, mama muramubona, papa muramubona, n'abavandimwe banjye barahari baba bamerekeje kuko babiha agaciro, bazi icyo bivuze gusura umurwayi mu bitaro. So rero aba ari umunsi ukomeye ku buzima bwanjye, nkwiye gusangira n'abarwayi ndetse n'abana bavutse ku itariki 10 z'ukwa mbere. Hari impano mba nabageneye, murabibona twari turi kwinjira aho ngaho mu bitaro tugiye gutangira kubaha ibyo bikoresho. Ndashimira umuntu wese wagize uruhare muri iki gikorwa, ari abanshyigikiye, ari abamfashije mu buryo bw'amafaranga, ari n'abamfashije mu kumperekeza, ari n'abanyifurije umunsi mwiza, ari n'abadusengeye, bose ndabashimira. Imana ibaha umugisha, mwagize neza, mwaradushyigikiye, niyo mpamvu twageze aha, ntabwo twari kubyishoboza. Rero nuko mwatubaye hafi. Murabona twari tugenda dutanga buri gitanda mu bitaro by'abarwayi b'indembe n'ibitaro by'abana, aho twari tugiye mu bitaro by'ababyeyi babyaye ku itariki 10 ariko babyaye abana bafite ibibazo ndetse badafite n'ubushobozi bwo kuba nyine babona abarwaza, cyangwa hari ibikoresho bimwe na rimwe babona birimo iby'isuku, amata se cyangwa ibindi ibyo ari byo byose. So rero murabona ko twahise twinjira mu bitaro, dutangira kugenda nabwo tubibahereza, tubabwira murwaza ubukira, tubashimira ndetse kuba batugiriye icyizere bakemera ko tubana nabo kuri uyu munsi. So murabibona twarakomeje ibitaro byose, twarabizengurutse kuko twe dufite ibikoresho byinshi, abantu bagiye badushyigikira. So rero ndashishikariza urubyiruko kumva iki gikorwa cyo gusura abarwayi kuko ni umugisha ukomeye. Ineza y'Imana buriya iza ku muntu nawe bagiriye neza abandi. So rero kugira neza ntako bisa. Imigisha batwifurije ni myinshi, amaboko yose twahuje, ibyo twatekereje ni byiza kandi baduha courage. So nawe rero wifuza kwifatanya natwe, wazanyandikira kuri nimero iri hano hasi y'ikiganiro cyangwa ukampamagara tukajya tuguha gahunda y'uburyo dusuramo abarwayi cyangwa se dukora ibindi bikorwa byagira neza wigendere. Murabibona ababyeyi twabagezeho, abana bavutse uwo munsi ku itariki 10 mbaha impano. Wari umunsi mwiza cyane, nari nshyigikiwe. Kiruta byose ni ababyeyi banjye n'abavandimwe banjye bari bahari. Nabwo twashimaga Imana kuba tutararwaje ngo dupfishe, kuba tutarahuye n'ibindi byatugeragezaga mu mwaka wari ushize. Iki gikorwa cyari gikenewe kugira ngo dushime Imana. So rero namwe mujye mutegura umunsi wanyu w'amavuko, musangire n'abana abarwayi se cyangwa bafite ibibazo bitandukanye. Murabona abana bo ku itariki 10 z'ukwa mbere nari nteruye. Ababyeyi benshi banyifurije kubyara kandi nzabyara pe, Imana izama abana kuko nkunda abana cyane. So rero gutanga bihesha umugisha kurusha guhabwa. Mujye mubikorana umutima mwiza, ntabwo bari ukwiyerekana, ntabwo ari ukwifotoza, nta kindi kintu tuba tugamije, ni ukugira ngo nawe nubibona wumve ko cya gihumbi utekereza ko ntacyo kimaze hari abo cyagirira umumaro, hari abo cyaramira. Haba harimo abantu bafunzwe kubera ko badafite ubushobozi bwo kwishyura imiti bakoresheje. So baba bahari, nta muntu wabura ikintu atanga. So rero mujye mugerageza mukora ibikorwa byo gufasha. Nta wamenya nshuti zanjye, ejo n'ejo bundi ubuzima bwahinduka, ejo n'ejo bundi bwaba bwiza cyangwa se bugasubira inyuma, nubwo ntawe tubyifuriza. Rero abo waramiye hari igihe aribo bazakuramira cyangwa se bakazaramira n'abawe wenda mu gihe utazi. So niyo mpamvu uyu mushinga witwa gira neza wigendere. So rero uyu mushinga, iki gikorwa cyo gusura abarwayi cyari ku bufatanye na Empower Children na Academic Football kaba i Kigali, naho ko kabamo abana bakina umupira.
so rero iki gikorwa ni ku bufatanye na Empower Children. Turabashimira rero tubikuye ku ndiba y'umutima, ntacyo twari kwishoboza ariko dufite amaboko aturamira. So rero nkomeje gushimira abantu bamfashije, bambaye hafi. Mujye mukora subscribe, mukore share na like, ejo n'ejo bundi tugende tuzamura iyi YouTube channel, nzi ko byakugirira umumaro cyangwa uwawe bikamugirira umumaro. Ndabashimira rero mwe mwamperekeje, mwagize neza cyane. Imana yo mu ijuru izabaho umugisha, ntabwo mfite ijuru ngo ndibahe ariko ndaribifurije. Mukomeze rero kubana nanjye mu biganiro bikurikira, mumbe hafi. Ndabashimiye. Ciao, mugire ibihe byiza.